rero no munsi wa nyuma wo kumuherekeza bwa nyuma yitabye imana kuwa gatatu cy'umweru gishize uko mubibona hari inshuti n'abavandimwe n'ababyeyi baje kumuherekeza umuhango ugiye gukurikira birumvikana no kumuherekeza bwa nyuma harabaho kumusezeraho hano kwa muganga ikindi kandi harabaho birumvikana no kumusezera mu rugo ndetse no mu kiliziya hanyuma aze gusezerwaho bwa nyuma irusororo nuko bimeze rero nko mubibona gahunda ikomeje aho ngaha abantu bagiye gutangira kumusezera hari abantu benshi batandukanye hari abo bavukanaga hari abo muri famiye n'abandi batandukanye ni umunsi utoroshye kugira icyo umuntu abivugaho ariko niyo gahunda ihari muri rusange tukaba rero nk'uko mubibona hano Kacyiru ni umubiri wa Patrick uri muri iyi sandugu igikurikiyeho akaba ari ukumusezeraho hanyuma umubiri ugakomeza ujya mu rugo kwa NIYIBIGIRA Patrick I Kanombe ni idarapo rya GASOGI United nk'ikipe yarabereye team manager ryari riri kuri serikeye ubwo igikurikiyeho rero abantu baragenda bamusezera bwa nyuma NIYIBIGIRA Patrick yari umusore w'imyaka 28 yavutse tariki 20 z'ukwezi kwa gatatu mu gihumbi kimwe 1992 yavukiye mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi NIYIBIGIRA Patrick yari imfura mu bana batatu asize mushiki we umwe na murumuna we umwe akaba nyine atabarutse yari akiri ingaragu yarangije amashuri yisumbuye muri aferwa ni ikavuga hanyuma kaminuza yarangirije muri kimu Kigali Institute of Management uwo ni NIYIBIGIRA Patrick yari umusiporutifu yakoraga ku ikipe ya GASOGI United kuva muri sezo ya 2017-2018 ubwo GASOGI United yafungwaga cyangwa se yatangiraga perezida w'ikipe ya GASOGI United Kenny sigeze gutangaza ko mbere y'uko Patrick apfa yavuze ko atamufata nk'umukozi ahubwo amufata nk'umufatanyabikorwa kuko ikipe ya GASOGI yafunzwe NIYIBIGIRA Patrick ahari ubwo rero akaba yafatwa nk'umufatanyabikorwa kurusha kuba umukozi wa GASOGI United kuko ubuzima bwose bwa GASOGI United NIYIBIGIRA Patrick yawugezemo uruhare ikindi twabwira ni uko uretse kuba yari muri GASOGI United yakinnye umupira w'amaguru muri centre y'umupira w'amaguru yitwa Count Jesus ntabwo ari ibihe byoroshye kubona icyo umuntu asobanura ariko ari gusezerwaho bwa nyuma nk'uko mubibona hano Kacyiru ari gusezerwaho bwa nyuma n'abavandimwe inshuti n'umuryango bamukundaga ari benshi bamufataga nk'icyitegererezo ariko niko bigenda mu isi tuyirimo ariko kandi tuzanayisiga nubwo rimwe na rimwe biba kubyakira bikatunanira ariko Patrick yatuvuyemo abavandimwe inshuti n'ababyeyi barakomeza kumusezeraho bwa nyuma bamuherekeza nk'uko muri kubibona ni ibihe bitoroshye ni agahinda kenshi ku bantu bose bari aha ababyeyi abakiri bato ariko isi niko imeze turakomeza kubyakira niko bimeze NIYIBIGIRA Patrick rero uretse kuba yabaga mu ikipe ya GASOGI United yabaga no mu mikino ngororamubiri yari umuntu utoza abakinnyi batandukanye bagiye bagera ku rwego rutandukanye benshi barimo n'uwitwa Salome ntabwo ari ibihe byoroshye ku bantu bose abari bamuzi abari inshuti ze abari abavandimwe ntabwo ari ibintu byoroshye ariko iyi si niko imeze twese turi abagenzi tuyinyuramo tugenda nubwo rimwe na rimwe umuntu yibaza impamvu Imana ibikoze ariko ntabwo itugisha inama y'igihe gukora ikintu icyo ari cyo cyose Patrick NIYIBIGIRA kuwa gatatu mu masaha nyuma saa sita nibwo yitabye Imana azize impanuka itunguranye yitabye Imana ku myaka 28 akaba yarakiri ingaragu hari abantu benshi bakomeje kwifuriza umuryango wa Patrick gukomera ndetse na Patrick bamwifuriza iruhuko ridashira birumvikana bafata no mu mugongo umuryango mugari wa Patrick ndetse n'umuryango wa GASOGI United yabarizwagamo uhereye kuri minisiteri y'umuco minisiteri ya siporo ni ukuvuga minisiporo iyi minisiporo bari mu ba mbere bavuze ko Patrick yagize uruhare rukomeye bicishije kuri twitter yabo
Minisiteri ya Siporo yavuze ko Patrick yagize uruhare rukomeye cyane mu iterambere rya siporo, haba mu mupira w'amaguru, haba no muri atletisme. Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa nabo bari mu bantu batanze ubutumwa bwo gukomeza umuryango wa Patrick n'umuryango wa Gasogi United muri rusange. Ishyirahamwe ry'imikino ngororamubiri mu Rwanda RAF nabo bari mu bantu bohereje ubutumwa bw'akababaro bwo gukomeza umuryango n'ibigira Patrick. Undi wabikoze ni ikipe ya Rayon Sports, ikipe y'umupira w'amaguru mu Rwanda, ndetse uyu n'ibigira Patrick yari n'umukunzi w'ikipe ya Rayon Sports uretse kuba yakoraga muri Gasogi United, ariko yari n'umukunzi wa Rayon Sports. Rayon Sports nayo iri mu makipe yifurije n'ibigira Patrick iruhuko ridashira, ndetse igakomeza n'umuryango wa Patrick. Ikipe ya Gicumbi Football Club nayo ni ikipe ikina mu cyiciro cya mbere. Ikipe ya Gicumbi nayo yifurije Patrick n'ibigira kugira iruhuko ridashira. Murabibona ntabwo ari ibintu byoroshye. Uyu mubona ni mushiki we, twamenye ko bakundanaga cyane, ntabwo byoroshye kubyakira, ariko ni ko isi imeze. Uyu uri ku musezero rwa nyuma ni Tantine we. Uyu musore uhageze we yari inshuti ye cyane magara, ndetse hari gahunda yari afitanye na Patrick, ariko nubwo nyuma amubonye nyine ukubona ntabwo byoroshye, ariko abantu barakomeza kubyakira. Ikipe ya Kiyovu Sports y'umupira w'amaguru mu Rwanda nayo bari bohereje ubutumwa bw'ihumure ku muryango wa Patrick n'Ibigira, ndetse n'umuryango mugari wa Gasogi United. Ikipe ya Marine Football Club ni ikipe y'i Rubavu nayo ikina mu cyiciro cya mbere mu mupira w'amaguru, nayo bari mu bantu bohereje ubutumwa bw'ihumure ku muryango mugari w'ikipe ya Gasogi United. Ikipe ya Esi Muhanga ikina shampiyona y'icyiciro cya mbere niyo mu karere ka Muhanga, nayo yohereje ubutumwa bw'ihumure ku muryango mugari wa Niyibigira Patrick ndetse na Gasogi United. Ikipe ya Gukura Victory Sport ni ikipe y'Ihuye nayo ikina shampiyona y'icyiciro cya mbere, ibinyujije kuri Twitter nayo yavuze ko yifurije iruhuko ridashira uyu Niyibigira Patrick, ndetse birumvikana n'umuryango mugari wa Gasogi United ndetse n'umuryango nyirize na Patrick Niyibigira. Hari fan club zitandukanye zifurije uyu Niyibigira Patrick ndetse n'umuryango mugari gukomeza gukomera, birumvikana ndetse na Gasogi United. Ifan club yitwa Izamarere ni fan club ya FC Generation MVC ya Mukura Victory Sport. Hari the Yellow Warriors ni ya nayo ni ikipe ya Mukura Victory Sport. Aya makipe atandukanye yo mu cyiciro cya mbere ndetse n'amafani club atandukanye n'abantu ku giti cyabo bakomeje bikomeye umuryango wa Niyibigira Patrick n'umuryango mugari wa Gasogi United. Nkuko mubibona rero hano umubiri wa Niyibigira Patrick ukaba usohowe kwa muganga mu bitaro, uyu mubiri we ukaba ugiye gukomereza mu rugo I Kanombe kwa Niyibigira Patrick, ariho indi mihango yo kumusezeraho bwa nyuma iri bukomereze. Niho imihango ya nyuma iri bukomereze yo kumusezera mu rugo I Kanombe kwa Niyibigira Patrick. Abantu batandukanye barimo uwitwa Martin Ngoga ari mu bakomeje umuryango mugari wa Niyibigira Patrick n'umuryango wa Gasogi United. Perezida w'ikipe ya Gasogi United Kensi abicishije ku rukuta rwe rwa Twitter yavuze ko ashenguwe bikomeye no kubura umuntu wari ingirakamaro mu ikipe ya Gasogi. Nawe yicishije kuri Twitter rero yihanganishije umuryango wa Niyibigira Patrick ndetse n'umuryango mugari wa Gasogi United n'abandi bose bari inshuti za Niyibigira Patrick. Ni ibihe bikomeye, ni ibihe bitoroshye, inshuti n'abavandimwe barababaye. Kugira icyo umuntu abivugaho ntabwo byoroshye, ariko niko mu isi bigenda, tuyirimo twese, ariko kandi tuzanayisiga. Ariko Patrick agiye yari ingirakamaro, yari agikenewe na benshi, yari agikunzwe, yari agifite byinshi byo gukora, ariko nyine azize urupfu rutunguranye rw'impanuka ku wa gatatu nimugoroba Niyibigira Patrick yatuvuyemo. Hano twari turi rero ni ku bitaro bya Kacyiru aho umubiri wa Niyibigira Patrick wari uri. Imodoka nk'uko mubibona hano imbere yanyu ikaba igiye kumukomezanya mu rugo I Kanombe aho ari busezererwe nanone bwa nyuma n'inshuti n'abavandimwe, ari bukomereze bwa nyuma. Murabibona imodoka itwaye umubiri wa Niyibigira Patrick ngiyi igiye kumusohora hano ku bitaro bya Kacyiru akomereze mu rugo I Kanombe.
hanyuma ikanombe nabwo baramusezeraho bwa nyuma araza kwabajya mu kiriziya ikavuga nyuma yaho nibwo ari uze gusezerwa bwa nyuma nuko rero bimeze reka tubashimire cyane abakomeje kuri cyane TV1 n'izindi gahunda turakomeza kuzibagezaho ariko byaka kanya umubiri wa Nibigira Patrick uvuye ku bitaro bya Kacyiru ukaba wawujyanye ikanombe aho agiye gusezerwa bwa nyuma twebwe rero turaza kugaruka mu kanya ubwo izindi gahunda ziza kuba zikomerejeho mukomeze mugire ibihe byiza kandi gahunda zikomeze kubanagera.